Iyi ni BBC Gahuzamiryango ivugira i Nairobi kuri metero 19, 31, ku mirongo ya FM no mu biyaga bigari, kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 1:30 z'ijoro i Nairobi, ni saa 12:30 z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Gisele Berwa. Mwiriwe neza abakunzi ba BBC Gahuzamiryango, ikaze mu makuru yacu yo kuri uyu mugoroba, tariki 22 z'ukwezi kwa mbere 2026. Izi ni ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Umuhungu wa Ingabire Victoire, umunyapolitiki ufungiye mu Rwanda, yagaragaye ku wa gatatu arimo aganira na bamwe mu bategetsi b'u Rwanda i Geneve. Ese bavuganye iki? Ikintu ca mbere nashaka kumwibutsa ni uko muri iyo nama hari ibihugu byinshi vyariko bishira ahabona imyitwarariko bifise ijanye no gufunga abantu hadakurikijwe amategeko mu Rwanda, kandi na mama wanje apfunzwe hadakurikijwe amategeko. Perezida Donald Trump yatangije akanama gashya k'amahoro ku isi, kavuga ko kazakora ibyananiye ONU. Dufite n'impungenge kuba Perezida Putin arimo gushyirwa mu kintu kivuga ku mahoro, mu gihe nta kimenyetso na kimwe kiva kuri Putin kigaragaza ko hazaba ukwiyemeza kugarura amahoro muri Ukraine. Turajya no mu Rwanda hari kubera imikino y'igikombe cya Afurika ya handball. Tubafitiye kandi n'ikinamico Urunana. Aya makuru ahagarariwe na Gildas Impundu. Mbere yo gutangira amakuru arambuye, reka dusabe Chansar atubwire ayavugwa hirya no hino ku isi. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ijambo rikomeye mu nama iriko irabera i Davos mu Busuwisi, aho yaneguye cane Uburayi, avuga ko ari bwiza mu gutegura akazoza ariko bukananirwa no gutora umuti w'ingorane zihari ubu. Mu ijambo ryiwe yibajije igituma Uburaya budashobora guhagarika ubwato bw'Uburusiya butwara peteroli no kuyifata, mu gihe Perezida Trump abishoboye. Naho yashimye Uburayi kuba bwarafashe amatungo y'Uburusiya, yavuze ko igihe bashatse gukoresha ayo matungo mu gufasha Ukraine, umwe wese yirabiye hirya maze ntivyakunda. Imbere y'iryo jambo yari yagiranye umubonano na Perezida Trump, umubonano bose bavuze ko wagenze neza. I Hong Kong hatanguye urubanza ruvugwa ko rujanye n'umutekano w'igihugu, rwagirizwa abateguye igikorwa co kwitwaza urumuri kiba buri mwaka co kwibuka abantu biciwe mu myiyerekano yabereye mu kibanza ca Tiananmen mu 1989. Uharanira agateka kazina muntu Albert Ho yemeye ico caha co gukokeza abashaka gutembagaza ubutegetsi, mu gihe bagenzi be Rick Chok-yan na Kao Hang Tung bahakanye ico caha. Ni inkuru y'umumenyeshamakuru Martin Yip, mwumva mw'ijwi rya Latifa Mutesi. Abashinjacyaha basobanuye dosiye y'urubanza nyuma y'uko Albert Ho yemeye icyaha, urukiko rwemeza ko impande zombi zumvikanye ku byabaye. Ho ndetse na Chok-yan na Hang Tang bashinjwa gutegura ibikorwa binyuze mu ihuriro rya Hong Kong Alliance, aho inzego z'ubutegetsi zivuga ko byashishikarizaga urwango ku gihugu, harimo n'ikorwa buri mwaka ryo kwibuka ibyabereye i Tiananmen. Abashinjacyaha bavuze ko iyo myigaragambyo yagaragazaga umugambi wo guhangana n'ubutegetsi bw'ishyaka rimwe. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu yamaganye uru rubanza, ivuga ko ari igikorwa cyo gucecekesha abatavuga rumwe n'ubutegetsi, mu gihe ibiro by'umutekano bya Beijing byari byavuze ko iryo huriro riteye igihugu impungenge ku mutekano wacyo. Korea y'Epfo yashizeho itegeko rya mbere ku isi rimeze neza rigenga ikoresha ry'ubwenge bwo gukorana buzwi nka intelligence artificielle. Ubushikiranganje bujejwe ubuhinga bwavuze ko iryo tegeko ryateguwe kugira ngo riteze imbere ubwenge bw'ubukorano kandi rishinga urufatiro rw'umutekano n'ubwizigirwa. Iryo tegeko risaba amashirahamwe kurinda abakoresha amakuru atariyo no gukumira ikoreshwa nabi ry'iryo intelligence artificielle, nko gukora amafoto canke amasanamu y'ibinyoma. Muri vyo harimwo gushira nk'ibimenyetso ku bintu vyose vyakozwe n'iyo intelligence artificielle. Ku rwego rw'isi haracariho ugudahuza ivyiyumviro ku bijanye no kugenzura intelligence artificielle, aho bamwe bavuga ko kugerageza kugenzura bishobora kudindiza uko vyotera imbere gusumba. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishigikiye ko hatobamwe amategeko menshi cane yo kugenzura ubwo buhinga. Gisele. Urakoze Chansar. Mu buryo butamenyerewe, umuhungu wa Ingabire Victoire, Remy Amahirwa, yagaragara ari kumwe na Minisitiri w'Ubutabera w'u Rwanda mu nama y'Umuryango w'Abibumbye ku burenganzira bwa muntu yaberaga i Geneve mu Busuwisi. Victoire Ingabire ni umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi ufungiye mu Rwanda ku busabe bw'urukiko rukuru. Ese niki cyagarutsweho mu kiganiro bagiranye? Mu kanya navuganye na Remy Amahirwa, atunyurira muri make. Yes. That was yesterday at the Universal Periodic Review. Ego, hari ejo muri Universal Periodic Review, inama ya ONU aho ibihugu bihura bigasuzumana. Nari natewe iteka ryo kuhaba. Naciye mfata ako karyo igihe nabona umushikiranganji, igihe nabona amahirwe yo kumwegera kugira mvugire mama wanje, ndabivugana n'umwe mu bategetsi bo hejuru b'u Rwanda. One of the highest authority on justice in Rwanda. Wabashije kumuvugisha ku ifatwa n'ifungwa by'umubyeyi wawe? Hari icyo yakubwiye se cyangwa yakwijeje? Well, the first thing that I wanted Ikintu ca mbere nashaka kumwibutsa ni uko muri iyo nama hari ibihugu vyinshi vyariko bishira ahabona imyitwarariko bifise ijanye no gufunga abantu hadakurikijwe amategeko mu Rwanda, kandi na mama wanje apfunzwe hadakurikijwe amategeko. Ibi n'umugwi wa ONU ujeje ico gisata waravyemeje. Ariko muri iyo nama uyu mushikiranganji ntiyigeze yishura kuri iyo myitwarariko yashikirijwe n'ibindi bihugu. Ivyo vyarambabaje. Rero igihe naronka akaryo, naciye ndamwegera, ndamubaza nti: "Nyakubahwa mushikiranganji, bigenda gute ngo ntiwishure ku myitwarariko y'ivyo bihugu vyose?" Naharuye ibihugu 16 vyagarutse ku ifungwa ry'abantu ridakurikije amategeko mu Rwanda, cane cane mama wanje. And especially for my mother. None ni ryari waba uheruka kuvugana n'umubyeyi wawe? We have not been able to have direct contact since the day of her arrest. Ntiturashobora kuvugana nawe imbona nkubone kuva umunsi ahagarikwa. All contacts Hari ku igenekerezo rya 19 ukwezi kwa gatandatu mu mwaka uheze. we know who visit Twagiye duca ku bamuburanira canke abantu tuba tuzi bagiye kumugarukirako gusa, ariko twari twifuza kumva ijwi ryiwe, kuko bisumba ibyo dusoma mu nyandiko. Word on paper or word on mouth cannot replicate. Icyo ni ikintu se waba warasabye ubuyobozi ko bakwemerera kenshi? No, well, we were not allowed since now, but Oya, gushika ubu ntaco turemererwa. Ariko uretse umushikiranganji w'ubutungane, naravuganye kandi n'uwurongoye umugwi w'igihugu ujejwe agateka na muntu mu Rwanda. Yambwiye ko hamwe nobandikira bovyiga. Sinzi ko iyo ari ego canke oya, ariko yaranyemereye ko umuntu wese mu Rwanda afise uburenganzira hisunzwe amategeko Mandela Rules arekurira uwupfunzwe wese kubonana n'umuryango. Rero nzokwizera ijambo yambwiye, ndabishire mu nyandiko, nizera ko bizogenda neza. I will put it on writing and hope for the best. Uwo yari Remi Amahirwe, akaba umuhungu wa Ingabire Victoire. Perezida wa Amerika Donald Trump yatangije akanama k'amahoro, avuga ko kazakemura ibibazo by'intambara n'amakimbirane biri ku isi. Ibi yabitangarije Davos mu Busuwisi, hateraniye inama y'ibihugu bikomeye ku isi yiga ku bukungu izwi nka World Economic Forum. Trump yavuze amagambo akomeye yo kwerekana ko urwo rwego ruje gukora ibyananiye ishyirahamwe mpuzamahanga ONU, ariko byinshi mu bihugu bikomeye ntibyemeye kwinjira muri ako kanama. Iyi nkuru reka tuyibaze Prime Ndikumagenge. Mu ijambo ryo gutanguza icesi iyo nama y'amahoro ku isi, umukuru wa Amerika Donald Trump yavuze ko ije gukora ibitari byarigeze bishikwako mu kugarukana amahoro ku isi ubu irangwamwo intambara nyinshi n'ibikorwa by'iterabwoba hirya no hino. Trump yavuze yuko ivyananiye ONU iyo nama yiwe izobishikako. Mbere yerekanye ko ONU isa nuko ataco yigeze imara. I've always said the United Nations has got tremendous Nagumye mvuga ko ONU ifise ubushobozi bwinshi, ariko ntiyigeze ibukoresha. Ariko hari ubushobozi bwinshi muri ONU, hari abantu bw'incabwenge muri ONU, ariko gushika ubu ntaci bakoresha. Mu ntambara umunani narangije, nta nimwe nigeze mvugisha ko ONU. Nibaza ko ushize hamwe iyi nama y'amahoro n'abantu dufise ngaha, hakaja ko na ONU, vyovamwo ikintu kitari bwaboneke ku isi. Very unique for the world. Aho niho hahera amakenga n'amadidane yo kumenya niba urwo rwego rwa Trump ruje gusubirira ONU, kuko rugitangura kuvugwa yavuga yuko ari urwo gufasha kurangiza ikibazo c'intambara hagati ya Palestina na Israel. Ariko mu rwandiko rw'ingingo zigenga urwo rwego nta na hamwe ikibazo ca Palestina na Israel kigaragara. N'abatumiwe kwinjira muri urwo rwego nabo ntibahurizwako. Nk'Ubwongereza ntibubona ingene bwo ruhuriramwo n'umukuru w'Uburusiya Vladimir Putin. Yvette Cooper n'umushikiranganji w'Ubwongereza ajejwe imigenderanire. We won't be one of the signatories today. Ntabwo tujya muri ako kanama uyu munsi, kuko uru ni urwego rw'amategeko rureba ku bibazo byagutse kurushaho. Dufite n'impungenge kuba Perezida Putin arimo gushyirwa mu kintu kivuga ku mahoro, mu gihe nta kimenyetso na kimwe twe twabona kiva kuri Putin kigaragaza ko hazaba ukwiyemeza kugarura amahoro muri Ukraine. There will be a commitment to peace in Ukraine. Ibindi bihugu bikomakomeye kandi harimwo n'ivyari bisanzwe ari inshuti za Amerika nk'Ubufaransa na Canada. Ntibiremera kurujamwo. Umukuru w'Uburusiya Vladimir Putin nawe avuga yuko yahawe ubutumire, ariko ko akiriko arabwiga. Avuga gusa ko yiteguriye gushira muri urwo rwego umuriyaridi w'amadolari avuye ku mafaranga y'Uburusiya yafatiriwe kubera intambara bwagavye kuri Ukraine. Ubushinwa buvuga yuko bwatumiwe, ariko ko bufise amakenga. Buvuga ko bwemera indinganizo ya ONU. Gushika ubu, ku bihugu 60 vyatumiwe, 35 nivyo bimaze kwemera kujamwo, harimwo Arabia Saudite, Turkiya, Hongrie na Bielorusi. Naho kuca umuntu yogereranya n'inama ntayegayezwa y'urwo rwego, Donald Trump niwe mukuru wayo, niwe agena abinjira ku kiringo c'imyaka 3, kiretse uwinjiye atanze umuriyaridi w'amadolari, uwo acaronka intebe yamaho. Trump niwe yonafata ingingo y'abakuramwo, akanagena n'uwo musubirira. Mu bazomufasha kuruyobora harimo kandi umukwe wiwe n'intumwa yiwe idasanzwe Steve Witkoff, ku buryo hari ababona yuko ari urwabo bwite. Latifa, abakunzi bacu kuri Facebook baravuga iki? Ku nkuru ivuga ko Human Rights Watch iri gusaba Abanyamurenge bo muri Uvira ko bakingirwa, Lexus John yagize ati: "Ubu muravuze ko mutasavye ko amamiliyo y'Abakongomani bamaze kwicwa bakingirwa." Naho Ndayisaba Crispe ati: "Human Rights Watch nta byanyu, ukingira umuntu amukingira yamaze gupfa." Iyindi nkuru batanzeho ibitekerezo nivuga ko mu bihugu bimwe na bimwe kugira ngo ubone viza yo kwinjira muri Amerika ubu bisaba kwishyura 15,000 by'idolari. Uwitwa Misago Berekimasi yagize ati: "Tuzaja Dubai na Canada, Amerika tuyihoze." Naho Gatera John Kigeri Rwabugira ati: "Ese ubwo bundi umuntu ushaka kujyayo n'ubundi kaba ari umukire yayaburayo? Nta mukene urira kujya muri Amerika, na tike ubwayo nta mukene uyigondera." Iyi nkuru ivuga ko Perezida Donald Trump yongeye kwibasira igihugu cya Somaliya n'abaturage bacyo muri rusange, ndetse n'umudepite w'Umunyamerika kazi ukomoka muri icyo gihugu, nawe bayitanzeho ibitekerezo. Saleman Ngendakumana yavuze ati: "Uyu mutama ameze nabi kweri." Naho Desire Hakizimana nawe ati: "Nta Joe Biden, nta Trump, bose Abanyamerika ni bamwe." Twakibutsa n'abadukurikira ko bajya kuri website yacu, dufiteho inkuru nyinshi zitandukanye kandi nziza. Urakoze cyane. Tujye mu Rwanda. Hari kubera irushanwa ry'igikombe cya Afurika mu mukino wa handball, rikaba ari irushanwa ribereye mu Rwanda ku nshuro ya mbere. Ryakiriwe amakipe 16 ahataniye icyo gikombe, arimo n'igihugu cya Misiri cyegukanye icyo gikombe giheruka. Ni inkuru ya Ive Bucyana. Ikipe y'u Rwanda yatangiranye intsinzi muri iyo mikino yo guhatanira igikombe cya Afurika cy'umukino wa handball. Mu mukino wo gufungura irushanwa, u Rwanda rwatsinze Zambia ibitego 30-19. Umutoza wungirije w'ikipe y'u Rwanda, Anaclet Bagirishya, yabwiye BBC ko iyo ntsinzi hari byinshi isobanuye. Itsinda Zambia navuga ko ni ukuduha icyizere cyo kwinjira mu irushanwa neza. Buri gihe iyo ukinnye umukino wa mbere, ukawukina ari umukino wo gufungura, ni byiza ko nk'ikipe iri mu rugo twagomba kubona intsinzi. Ubwo rero byatwongereye morale, ndetse kandi binaduha n'umwanya wo kugira ngo turebe mu by'ukuri ko ibyo twateguye, ibyo tumaze iminsi dukora dutegura, bishobora gukunda tukabigenderaho muri rino rushanwa. Ikindi, ku ruhande nk'abatoza, birumvikana ko byagiye bitwereka nyine ni hehe mu by'ukuri ho gukomerezaho heza, ni ibihe byiza dufite twakomerezaho, ni ibihe bitari byiza twakabaye guhindura mu mikino igiye gukurikiraho, bijyanye n'abo tuzakina nabo, n'abo turi bukine uyu munsi nka Algeria. Algeria iza ku rutonde rw'ibihugu bikomeye mu mukino wa handball muri Afurika yaraye itunguwe na Nigeria yayitsinze ibitego 25-23. Imikino y'igikombe cya Afurika muri handball iba buri myaka 2. Misiri niyo ifite icyo gikombe yatwaye muri 2023 ubwo yakiraga iyo mikino, ikaba imaze kwegukana ibikombe icyenda bya Afurika. Mu mukino wayo ufungura, Misiri yatsinze Gabon ibitego 36-25. Tunisiya niyo ifite agahigo ko gutwara ibikombe byinshi, ibikombe 10 bya Afurika. Nayo yatsinze umukino wayo wa mbere, itsinda Cameroon ibitego 41-22. Mu bihugu byo mu karere byitabiriye irushanwa ni Uganda yatsinzwe na Angola ibitego 37-21, na Kenya yatsinzwe na Guinea ibitego 36-27. Arakoze Ive Bucyana. Uyu ni umwanya w'ikinamico Urunana, abakunzi barwo mube hafi. Ngurwo Urunana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Nyuma yo gusurwa na Chris, Leya akanyamuneza ni kose. Nadine we byamukomeranye. Ni Urunana. Pasika, wambabare ntuhondagure ibyo bikarito koko. None se ndeke gushaka ibyo nishakira? Ndakwinjiza udakangura abo bana baraye barira ijoro ryose, Pasika. Winyibutse ijoro naraye, umutwe ukaba uremereye, mukobwa sha. Atari wose wadukanye umuco w'ubusambo. Ariko Pasika, iyo ubonye amafaranga ukagura ibijumba byokeje n'amavoka, ukaza ukabisangira n'abana bawe ndeba, uba wumva ndi bwose cy'abana babiri. Ndamaze wumva rwose, ntabwo nzarera abana banjye ngo ndere n'abundi mukobwa sha, oya oya. Kenyera ukomeze rero, bajye barara bagusakuriza kuko batonse ngo bahage. Menya ko mbirambiwe rero mukobwa sha, ndambuye kurara rwa ntambi rwose. Uzi ko wagira ngo washinze kurari iyo kuriza abana? Urabuzwa n'iki? Amabere nayo yabaye ubushye neza neza, turiya twana turakurura tukenda gukuraho inkoko. Umva, nibashaka bayice rwose, ibyo si Pascal ugomba kubibwira. Bimenyeshe se agushakira ibyo bikoma bya sosoma, amasombe n'ibitoki. Uhigima udahigima, Pascal naramaramaje rwose, ntabwo nzakomeza gukobokera abana ntabyaye. Ubwo se urabwira ndetse Pascal? Wowe mukobwa jana, wowe. None se ko usakuza nk'utanga itangazo? Ubundi se ko ufata amafaranga y'ingoboka ahabwa abagore batwite n'abonsa bo mu miryango ikennye, kuki utaka inzara? Iyo ntayafata hari noneho mba narapfuye, siyo maze iminsi mpahisha. Nuko rero ubwo ikibazo cy'imirire cyarakemutse, urumva? Rekeraho kurira ngo urasonza, ntushoboye konsa abana, urumva? Ahubwo ndabimenye mukobwa ja. Umenya ibiki se Pascal? Umva, kubera agahimano wanga konsa abana bawe ngo barare barira bansakurize bambuze gusinzira. Yego Mana yanjye, ubwo urumva narandiza abana ku bushake Pascal? Ndarambariza se njye ngasinzira? Ikibazo nzagikemura, ariko iri cumbi Rangwide yari yaranyihereye rwose, nzemera ndigutemo nigendere. Ariko ubwo uba wumva nta soni ufite iyo uhora uririmba guta urugo wa mugabo we? Ya, wakongera ugapuriza kandi hano koko Reya, mbega ngo karahumura we! Utamariraga pafi umusore. Ariko nanjye ndumva nishimye pe, kuko ubonana umunezero rwose, ndumva binshimishije cyane. Ariko genda sori, nizo amayeri biriya byo kurwara sinari kubyitekerereza pe. Erega ntabwo umuntu aba akuriye ubusa Reya we. Chris wanjye yangarukisha, yambabariye, yangirira impungenge, no mu kanya abyutsa ambaza uko naramutse. Arewe, niyo mpamvu rero wishe agasozi muko, wambaye nk'ururabo rwose, urahumura nk'indabo nyinshi, umva. Ngomba kujya ku ishuri ndi mushyashya, kuko n'ubundi ndumva ndi mushya muri njye. Genda uri mushya rwose. Uzi ariko ko twaraye twandikirana ijoro ryose, akanyifuriza ijoro ryiza, ngahita numva ibineza neza biranyuzuye. Ni nk'ibyo ngibyo mba nkwifuriza rwose. Mbega ukuntu urukundo ari rubi sori nawe! Warupfuye. Ya majoro nari maze ntasinzira, uzi ko Chris akinyifuriza ijoro ryiza nahise nsinzira nk'agahinja. Ariko sugira ngo umuririmbyi waririmbye ko urukundo ari indwara, ugira ngo ntiyari yarebye kure? Umva, nanjye nari maze iminsi ndembye kubera rwo rwogashoberwa, nako rwokabaho da, dore ndanezerewe kubera rwo. Sha, narinje rero kureba ko waramutse, reka ngane muri koperative. Uransiga nkora iki se ko nanjye ngiye mu kazi? Reka reka Reya, ndatambikana nawe wambaye utyo koko, nanjye ndakenyeye izigerekerane zanjye njyana mu murima, shwi sobantu batubona. Bitwaye iki se ko tutagiye mu kazi kamwe? Ariko rero Sorina, buriya nizi isomo rikomeye. Mbere yo gukora ikintu cyose nzajya mbanza shishoze, ibintu byo guhubuka mbisezeyeho pe, kuko nari niteranije n'umukunzi wanjye kubera guhubuka. Umbwiye ngo iki ndeme? Umwana yabyanze mama. Mwinginge sheri, mwinginga birye ndeme, cyangwa urashaka kubyirira? Arashaka ko twikinira gusa. Have sigaho ndeme, wituma yitamika kandi yahoze akora hasi. Mwaramutse yemwe. Mwaramutseho. Ndeme, mumpereze mukarabye intoki sha. Ngaho akira mwana we, akira ndeme, mujyane mu nzu mukine. Ntumurize. Yego. Nyihangana si ukurangarana, urabona ko biba bitoroshye, ni ukuri mama muto. Yewe ndabibona, kandi nta kibazo nagererega, nanjye mfite abana. Mwari mugarutse se? Nari ngarutse, kandi icy'ingenzi urakizi. Ndakizi rwose pe mubyeyi, ndakizi, gusa nta kirahinduka da. Ukumva ko bigomba kugenda bite? Ni ukunyihanganira ngakomeza kurebareba ko hari aho nabona amafaranga. Narakwihanganiye bihagije Nadi, ntako ntagize rwose, naguhaye n'iminsi irarangira. Ndabizi, kandi muri ababyeyi beza pe. None? Wowe n'umugabo wawe murihangana cyane, ariko nanjye murabona ko aya mandazi niyo ncuruza yonyine ku gishoro gito cyane nakuye ku nkunga y'ingoboka mpabwa. Mbese ni ukunyihangana nkakomeza gushakisha, si byo se? Kwihanganira inzu yacu yiberemo ubuntu rero? Oya. Kugeza ryari ubwo? Simvuze ko nayiberamo ubuntu, ariko None? nyine urebye nako amafaranga nanjye mba nshakisha kandi nifuza kubishyura pe, ariko buriya uburyo muyabura nanjye niko nyabura, kuko Kuko iki, Nadi, he? Ntabwo nshaka rwaserera rwose, mbabarira upakire ibintu byawe ku neza wigendere. Uranyirukane se? Uranyirukanye? Ahubwo naje nzanye n'ingufuri, kuko kutishyura ni ubushake rwose. Uracuruza, ufite umugabo ukora, twese turabizi. Ni iki gituma utishyura inzu uretse kwikunda? Oya mama Mutoni we, mana, ntiwabikora rwose, ntiwana hanze, urabizi ko mfite abana bato rwose. Mama Muto, mbabarira ni ukuri. None njye abanjye ni bakuru ku buryo ntagomba kubitaho uko nzindukiye hano? Uzi ko afite ingufuri koko we? Yego, mama Muto. Sohoramo ibintu byawe n'abana bawe, we mfunga inzu yanjye. Ariko se koko waciye inkoni zamba koko, mama Muto, ko n'ubundi mwihangane? Ibyo usaba ntibishoboka, Nadi. Umuntu ntiyananirwa kwishyura ukwezi kwa mbere, nkananirwa kwishyura ukwa kabiri, ngo nindangiza mureke ajye mu kwa gatatu numve ko azabishobora. Basi se kugabanya ideni biremewe, ngo ndebarebe ko nakubita inzu ibipfunsi nkaba nguhaye makeya mfite? Ese muzana kazehe babimye abana? Niko muzana? Karame. Ko mwimye abashyitsi badusuye abana? None se ntiwatubwiye ngo ntitukabahe umuntu wese tubonye? Usibye na Murebwayire rwose, ntimutuzi kaze? Turabazi. Yuuu, mbega akana! Ngaho igendere kaze. Yewe, babana ni impanga koko pe! Ubu se ubatandukanye ute, mukobwa Jana? Dore gakuru n'uyu afite agasununu hano inyuma y'ugutwi kw'ibumoso. Ariko Imana ni umukozi w'umuhanga koko. Cyane. Nyina wenyine afite ikimenyetso cyo kubatandukanya. Niko bimeze, undi muntu uwo ari we wese ntiyabamenya. Yuuu, ariko se mani, ubu bavukanye ibiro bingahe koko, mukobwa Jana? Ibyo byihorere sori, sinabikubwira rwose, gusa mbona biyongera nubwo atari neza. Nyabusa ugomba kurya ukananywa cyane kugira ngo ubone amashereka yo kubonsa. Niko bimeze rwose, umubyeyi wonsa akeneye kurya indyo yuzuye iriho n'ibikomoka ku matungo kugira ngo abone amashereka ahagije. By'akarusho wowe rero uronsa impanga. Mpereza ako kajerekani nzanye, sori. Murebwayi. Karame. Burya se wazanye amata? Eee, zana igikombe ahubwo, mukobwa ja. Yo, ngaho mukobwa ja, gotomera. Gotomera rwose. Gotomera, uronsa rwose. Gotomera pe. Mana we, ubu nagushimira nte, Murebwaye? Nako nabashimira nte mwese ko mbonye muje mwikoreye ibiremereye? Yewe, kiriya gikapu rero nanjye nzanye kirimo igitoki, imboga, inyanya n'indagara nkeya nyine nafashe ku zo Tanazi yari yaraguze z'ukwezi. Ni ukuri sinzi ukuntu nabashimira kugera ubwo mufata ku iposho ry'ukwezi kugira ngo mundwaneho. Ni ngombwa. Natwe turi ababyeyi, mukobwa ja, kandi tuzi neza ko warya uvuye ku kiraka, none ubu nta mbaraga ufite. Uteke rero agatoki rwose, ushyiremo imboga n'indagara urye. Iyi iraba ari indyo yuzuye irimo ibikomoka ku matungo umubyeyi wose akeneye. Nta kindi navuga pe, sinabona uko mbashimira, gusa namwe muzahorane ababitaho. Ariko rero ni ugukora ibishoboka byose, kuko aba bana uko mbabona utabonkeje neza basubira inyuma. Pascal ariko agomba kubigiramo uruhare. Aha, Pascal ni umwihorere. Oya, ni inshingano ze rwose nk'umugabo. Agomba gushakira abagize umuryango w'ibikomoka ku matungo, kandi bagafatanya gushyiraho gahunda y'imirire ya buri munsi. Akamenya ko ari ngombwa kubashakira indyo yuzuye irimo ibikomoka ku matungo, ayo magi, amata, inyama n'indagara. Yewe, nari ntuye akabaraga ngo mbyishakire. Ahubwo se sori? Karame. Iyo telefone yawe ifiteho amayinite ngo ntize? Hari umuvandimwe nshaka kuvugishaho gato. Yewe, arimo da, ndumva arimo. Akira uhamagara urebe, ndumva naguze paki rwose yo guhamagara umunsi wose. Patrick bimugendekeye bite se ko duhuye yihuta cyane nye? Aha si we usigaye abona ngeze hano, aba yiruka ngo agomba kubona umukobwa we mbere y'uko ataha. Yuwe, yabaye umubyeyi disi! Aha ngaho rero. Uranyandikira ngo uranshaka byihutirwa. Ahubwo ntugira amatsiko, nari nzi ko ugiye guhita umpamagara pe. Ndakuzi bihagije Anye, sinakwirirwa nguhamagara kuko ndabizi ko utavugira kuri telefone icyo udashaka kuhavugira. Yewe, umenya inshuti yawe yarasaze bude. Wowe se? Ngewe pe, ni ukuri ukuntu umeze siko nari nkwiye kumera nzi ibyabaye hagati yanjye na Chris. Urumva umeze ute se? Niba nakubwira ngo ndaka ndagurumana muri njye, ntabwo nzi icyo nakubwira. Guhurira na Chris muri siporo nkabona yambaye neza tenue de sport namuhayemo cadeau kuri Noheli imubereye, byatumye numva umutima wanjye ugurumana. Ngo? Namuhaye impano y'imyenda myiza cyane ya siporo kuri Noheli. Mu by'ukuri nari nzi ko atazanayambara bude. Wahaye umuntu impano uzi ko atazayambara? Numvaga atazayambara pe, maze arangije aranyandikira ubutumwa bugufi bwiza anshimira cyane, ambwira ko anejejwe n'impano namugeneye. Erega n'ubu urabivuga nkabona amarangamutima arakuzuye. Ceceka sha Budensiya, nawe ubonye uko imyenda imubereye arayambara ukagira ngo ni ba bakinnyi ba basiketi beza beza, mana iramubereye shawe Budensiya, imugaragaza neza ukabona ni wa musore mwiza Chris nakunze. Oh my God. Sha wahiye byo. Ni ukuri urukundo rwaragarutse kandi ruza rwasaze Budensiya. Gusa nyine mbabazwa nuko tudashobora kuganira akanya, kuko ni uguhurira muri siporo gusa, buri wese yiruka agenda. None sanye? Karame. Niba waramuhaye iyo mpano akayakira, mukaba muhura muri siporo mukavugana, ukabona nta kibazo afite, aho kugira ngo ukomeze ugurumane gutyo uzongere ugwe muri choc yo kubabara cyane, wamusabye umwanya. Umwanya w'iki se Bude? Umwanya wo guhura mukaganira. Erega buriya ibyanyu ni nk'aho mutanigeze mubiganiraho, uretse kumva ko ufite umwana se. Ubundi buriya Chris hari amateka yawe yamenye koko Anye? Alo, ariko kumpamagara ntuvuge Sori. Ntabwo ari Sori, na ninjye Sitefa. Wowe nde? Ngewe mukobwa Jana. Ye, iyi telefone ya Sori na uyikuye he mukobwa Jana? Yaje kunsura none ndayimutiye, mubwiye ko hari umuvandimwe wanjye utazi ko nabyaye nshaka kuyihamagaza. Ubu rero nje hano inyuma y'inzu ngo nkuvugishe. Aho ndi mu ndarera koko utangiye kugenda utira abantu bose ubonye ngo umpamagare koko mukobwa Jana? None se ko wantereranye uragira ngo mbigenze nte Sitefa? Ubu ubona ntagukeneye koko? Ariko nanjye sinorohewe rwose. Tekereza ko kuva nabyara utigeze ugira n'amatsiko yo kureba abana bawe. Ndagusabye ngo ubyibagirwe mukobwa Jana, nako uba unyibagiwe kuko rwose ibibazo mfitanye na Nyiramariza birahagije. Nanjye ariko mbifitanye na Pasikari, kandi nta kintu na kimwe ashobora kumfasha, mbayeho ku nyuro ze. Uko bimeze kose tugomba kwitonda kuko nawe amagambo ari inyarurembo urayazi. Uravuga utyo kuko atari wowe urarana n'abo bana barera babuze icyo bonka Sitefa. Mukobwa Jana rwose mbabarira, wishaka kunyongerera ibibazo. Sitefa, ubwo uzi ko nagiye kubyara ntagira umwenda w'abana, utwo bambara utwo abandi babyeyi bankuburiye. Ariko rero mukobwa Jana, nutagira icyo ukora urumva nzakomeza kwihanganira ko abana banjye basonza se? Sinshobora kubona amashereka ahagije ntabonye iyo ndyo yuzuye. Abana bakeneye isabune yo kubamesera no kubuhagira, kandi Pasikari ntabikozwa. Nukomeza guterera iyi urumva amaherezo azaba ayahe Sitefa? Stefano se agiye gukora iki nyuma y'iyi mpuruza ya mukobwa Jana? Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana muyitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radiyo BBC ku wa kabiri no ku wa kane saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico Urunana Official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783181064. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho ni ukwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana twumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 1:30 za mu gitondo na saa 11 z'umugoroba kuri BBC. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. BBC Gahuza Miryango kuri Humuriza mu Burundi ni kuri FM 99.6. Tugeze ku musozo w'amakuru twari twabateguriye kuri uyu mugoroba. Mbashimiye ikipe ngari ya BBC Gahuza twafatanyije kuyategura. Njye na Gisele Berwa. Aya makuru yarahagarariwe na Gildas Honda Impundu. Mugire ibihe byiza, naho ku munsi w'ejo.